Mama, wallahi. Uri kugakora se? N'ubundi papa yari yaragutetesheje n'ubundi ngo akuzanire abakozi, ariko karagaciro. Ndaje mu kanya, ndagiye. Uzi ko nari nzi ko kiryamye? Oya. Wabyutse ryari? Nabyutse mu kanya, ndaje nyine. Ubwo wenda umukozi namukuzanira abugira amahirwe. Gusa ugiye utananywa n'icyayi? Uragaruka ryari? Bo ndagaruka nka saa, n'ubundi ni amasaha, mu masaa 3 gutyo, saa 4, kuko hari umuntu ugiye gukora. Ariko uwo mwana wajya utaha kare, wajya utaha kare. Mama, ndagerageza. Ndagerageza, ntaribura kubura. Wasanga we wanagiye gutereta, nzi ko wagiye. Ariko se wajya ugabanya ibyo bintu byawe? Sawa nyine, genda amahoro. Ku mwana we Sha, ntabone batari n'ibintu, reka mpamagara umukozi pe. Buriya Julius si yandangira umukozi we. Noneho ndabona mushiki wanjye katusime kabisa amamagaye, noneho sinzi ikintu kibaye. Allo? Umeze bite se? Meze neza kabisa, ndaho. Mwabuzeho cyane ra. Sha, ndahari, none se wowe kuba utanansuye? Bisuzwa bisigaye bigoye kugera iyo ngiyo se. Ngo narumvise wa mukozi wanyu ngo yaragiye. Ubwo kakumereye nabi. Shaka ahubwo se wandangiye umukozi. Umukozi se w'umuhungu cyangwa w'umukobwa? Oya, ntabwo nyanunga abakozi b'abahungu rwose, nawe urabizi. Sha, abakozi b'abakobwa rero hano hafi iwacu hari umukobwa uhari, ariko sinzi niba atarabona akazi. Ubu ngira ngo nyine nanyarukirayo nkazakurebera. Shaka umukozi w'umukobwa usa neza rwose, ufite isuku kandi mukuru nyine, ntabwo nshaka umukozi w'utwana. Umukobwa ni umusirimu, nawe ndabizi kandi ukunda abasirimu. Yego, ndaje kabisa mbigufashemo. Okay, reka nyine nkufashe, ubwo ngereyo ndebe. Urumva ndahita nkohereza kuri mobile money amafaranga nyine ya moto, nta kibazo. Yego, nta kibazo, reka ngereyo ndebe, reka mbigufashe. Nyarukireyo ndebe nyine, ninsanga atarakabonye ndakubwira unyohereze amafaranga mukuzanire, nta kibazo. Sha, gerageza rwose, umva ahubwo ararangizeho rwose. Yego, nta kibazo rwose, ndaje mbikore. Nzaba nta kibazo. Sawa, urakoze. Bino bibanza noneho byo kubaka byubakara, ariko ndabona cya kibanza cyo kwa Mudenge cyo barashyizemo amashuri. Ahantu hatangiye kugenda haza umujyi kabisa rwose. Magara ndi kuko mana yanjye umukozi ntiyanaye. Sindamenya ngiye kuko mana yanjye. Wamfasha kuko aha utuyira twinshi mana, ni wo wa mujyi bavuze. Data we. Ese koko ni iki nari ntegereje? Gafoto. Gafoto, muraho. Twababaza nimba nta kibazo? Nta kibazo mwatubaza, kuko ni ku kazi kacu. Imushyinahana nta hantu nzi na hamwe. Dore wa muntu we, nabonye nzana n'umuntu, umuntu aranta nyine, aranta, sinzi iyo yahise ajya. None ubu nacanganyikiwe ngo ni ku mugore w'umukire ahise agenda, umuntu twari twazanye sinzi ngo ni yitwa mama Maka, mama kiki, mama Keri, mama Keri ni Mama mama Keri? Aho kugira ngo nze kurara ijoro nyireho, njyana ku ruzi, njyana ku ruzi ntacyo. Nta kibazo. Ni ukuri ntacyo hangeze, wenda nawe yadufasha. Nta kibazo. Mujya aha. Hano irahenda. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru yanyu? Ni meza. Njye banyita photographe Kinya Pictures, nkaba ndi umufotozi ubizobereyemo cyane. Ngupika wati. Ah, ni photographe Kinya Pictures, nkaba nayizagiye umuntu kure kumurangira, yarambwiye murangire iwawe. Amakuru. Ariko mwajya munama n'ibiraka nkajya mbafotora. Hano se wari uhazi? Zino karitsiye no mahudu mba nyazi kuko nyakoreramo cyane, nza gufotora ibintu by'ubukwe. Amake. Zino hudu zanga, izi street za. Umukobwa bitese? Ndiza mama. Ndabona uwo musore wawe rwose za mahudu za make arakumbwira n'ubundi arakumva izo arizo. Mugenzi ni iki se mama, tubafashe iki? Nyine twazanye n'umuntu tuvuye mu cyaro, aduta mu nzira, araduta aratubwira ngo nta hantu nashakaga akazi, atubwira ngo ku mumama witwa Mama Keri. Ni ukuri nari nacanganyikiwe, niko guhura n'uyu muvandimwe ngo ni gafotozi. Kwa Mama Keri? Hano ni kwa Mama Neri ahubwo hari Gutyo ni Mama Neri. None se bakohereje ngo ukore iki? Weho ukore akazi ko mu rugo, wowe urumva washobora akazi? Mama, ni ukuri ndagashoye, dore maze igihe mfite ubukene, udusambu twa mama twose bagiye, ni ukuri ni ibibazo nawe. Waje gutera kudeta hano mu rugo k'umuntu umugabo? Ku Cyangwa waje? Oya, nta kude, ntabwo ndayiteka kudeta, ariko nzi ibindi byose ndabizi mama, ni ukuri. Hindukira. Wamufashije, mufashe umuhe akazi. Omoko hohoho, genda. Noneho Va hano. Nta Rwose. kibazo, ariko wafata nimero zanjye ukazajya umpamagara nkajya. Ntacyo, hano ubwo uhaze uzagaruka. No mama, nahamagaye umuntu twazanye yanze kumfata, ni ukuri. Yo, nahamagaye musaza wanjye ngo ndangiye umukozi. Nawe ni utyo, niwe mubaze. Karisa niwe yaguhereje ngo uri umukozi? Kalisa. Mama. Rwose aranzi neza. Ngo uze mbere umukozi mu rugo, ngo hariya ntabwo azi gutera. Ni ukuri ngerageza igihe gito. Ngo ntabwo azi guteka kudeta. Icyo kiribwa nicyo naramenya, ariko nacyo nimunyigisha nzakimenya. Ngo uzi guteka iki mama? Bwija mama, ni ukuri nta kintu ntazi guteka. Ese mbwiza se noneho niza hano ntabwo turya imbwija. Mama, ni ukuri nabyo yitwa ngo firitiza ni ukuri mama, ngerageza igihe gito gito. Ariko ubundi banza wirebe, hera ku mano zamure wirebe, urebe niba waba umukozi wanjye hano. Ni ukuri nimba munahinga. Koko ubu nkwaye akazi sinaba umva. Nimba Ntabwo munahinga- nakohereza akazi. Nimba Ntabwo nakohereza akazi mu rugo rwanjye. Nimba munahinga, ni ukuri nabyo ndabishoboye. Napira muri uyu mujyi mama, ni ukuri nkoresha ibyo ushaka, ariko uyu mujyi mbone. Ngo ukoreshe ibyo ushaka kuntwarira umugabo sha. Mama, ntabwo umeze utyo, ntabwo umeze utyo pe. Umugabo wanjye katazi. Mwana we, navuye iwacu nishimye, Imana mfasha. Icyo nashatse ndakibona, ibyishimo nakuye iwacu aha naguma mpinga ngo kugira ute ngo. Umva, reka nkubwire, ni akazi nguhereza hano, dore ko wigenje rwose. Ntabwo niba waramenyereye gutwara abagabo b'abandi, ni akazi Mama, nguhereza. Ni ukuri mama yanoje ikinyabupfura, ntabaga n'iwacu barabizi iyo mu giturage nta. Barabizi warabamaze. Mu gihe nkunda abagabo. Ukunda abagore, ukunda abagore. Nyine abantu bose njye mama, ni ukuri mbabaye. Umva. Oya. Mbabarira. Ugiye nkubona urenga wagiye. Ariko Mana ye! Agafaranga na mama, ni ukuri. Ko numva urimo uratongana n'umukozi, si we washakaga umukozi? Ngaho seka turebe. Reba noneho ukuntu aseka, ibaba we! Uramwishimiye noneho? Nose urabona atwaye iki? Ariko Mana yanjye! Hindukira muko, hindukira. Uyu niwo mukozi ushaka? Niba warashakaga umukozi ukaba wamubonye, ikindi ushaka ni iki? Wamuhaye akazi agakora. Ay, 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 ay. Wowe wafata urugo rwawe ukarushyiramo umukobwa nk'uyu? Nose urabona buri iki? Hari amashuri bisaba? Ntacyo abura nyine, wamubonye. Ndabona wanezerewe, wanezerewe, ariko ndakubwije ukuri, nubwo ibyo agiye gufata inzira atahe, ntabwo yangira mu rugo. Reka, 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 reka. Abasi muhita icyo ataha. Muhereze itike se bundi yamuzanye, si igihe wayimuhaye? Ubu muhereze nimusubizeyo. None urasubirayo n'amaguru? Yaje afite gahunda yo gusenya urugo rwanjye. Wowe urabona uyu mukobwa yaje aje ku Mama, ntabwo nasenya, ntabwo njya nsenya, ni ukuri. Dore bwije, dore amasaha. Dore buranije. Reka nkubwire, byo kugira ngo uyu mukozi mwemere. Umva, ndaje mbese, ndaze muhereze itike atange. Akira, akira, akira itike. Ubonye si ibihumbi bingahe? Akira, akira rwose utahe. Do ayara kugeza iwanyu. Do nguhaye n'itike n'amafaranga yanjye hafi 8000 byose bihiriye. Akira, akira. Oya, ntabwo nakwemera rwose. Hati bambo unyerire, unyerire, nurebe kakurungi. Ah, oya, genda, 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 reka no kureba hirya. Ayayaya.